benshi muri umugore wanjye aranyubaha abankunda be nanyubaha ariko ikintu kimwe imana ntabwo namubaze mbese wabwiwe n'iki ko haba abagore banyara n'abatanyara bigatuma utamwishimira kandi warakijije gukira umusore nanjije nyine mbwira uko naganira n'abandi akumva babivuga uko abagore banyara n'iki icyo gihe nyine nanjye nazanye ibintu byinshi ko nanjye nabaye mu rugo ari kera ndavuga n'umuntu wakijijwe ntabwo wagomba guca umugore wawe inyuma warashyingiranwa ikindi uri umukozi w'imana uri umuyobozi w'itorero umuco inyuma kubera ko atanyara nyuma nyine arambwira ati ndabizi abagore muvugira bagenzi banyu atariko nyine ntanyara atariko aranyuba icyo kimwe mushimiye aho abandi bagenda babasebya we ntabwo amusebya pe Deep Secret TV amabanga y'urugo n'imyidagaduro umuntu wese uje ankeneyeho serivisi ndamwakira serivisi abakiriya ngira ni abo bakeneye nyine ibyo bazi ngira ibyo nakira abagabo bakeneye abagabo bakeneye abakobwa cyangwa abagore abakobwa si bo abagore se ese mukobwa n'umugore hari igihe bitandukaniye byose ni kimwe gute umukobwa ni we mugore neza kwakira abagabo gufata neza abagabo ubikora mu buhe buryo bikora mu buhe buryo ufata neza umugabo bitewe n'ikiganiro twagiranye ariko ndagira ngo mbwire kugira ngo ikiganiro kigende neza hagati y'umukobwa cyangwa se y'umugore n'umugabo bishobora guhera ku ki bitewe n'ikiganiro uko mwagitangiye bitewe n'uko mwatangiye ikiganiro uko kigenda kiryoha niko wakira nawe akagusaba serivisi runaka bitewe na serivisi agusabye ushobora kugusaba serivisi wenda ndi umugore cyangwa umukobwa we ni umugabo si duhuje ibitsina ushobora kugusaba serivisi z'ibitsina kandi ati nkeneye ko turyamana cyangwa se sinkeneye ko turyamana nkeneye ko ufasha gutya ushobora kumushimisha cyangwa se kumwakira neza bitewe n'ibyo nsabye n'uko tubigenje gushimisha umugabo uturutse ku wundi mugore cyangwa se ufite uwundi mugore icyo kintu ni gute ugikora ukavuga ati byanze bikunze ndashaka ko uyu mugabo ari wowe iwanjye anezerewe bikorwa bite uturutse ku wundi mugore ikibazo ni kimwe ni uko udashobora kumenya ko aturutse ku wundi mugore icyo ni cyo kibazo buri icyo ukora ni ugushimisha umugabo ku buryo ari bwishime nawe nk'uko nawe wakwifasha cyangwa nk'uko nawe wakwifuza kwishima kuko udashimishije umugabo nawe ari nko kurangiza umugenzo nawe ntiwishima niba utishimye ntiwashimisha umugabo ushobora kuba utazi ko aturutse ku wundi mugore ushobora kuba utazi ko afite umugore se ariko ukamushimisha nyine mu buryo nawe wishima ariko reka tuvuga ko uhuye n'umugabo ni mu nzira ye ni ubwa mbere muhuye ni ubuhe buryo ushobora gukoresha kugira ngo umukurure byanze bikunze uwo munsi we bamwiyegurire ikintu cya mbere kutamubwira nabi sibyo ikindi cya kabiri nyine ni urugero wenda nk'umugabo niba afite umugore cyangwa atamufite simbizi byanze bikunze ntabwo ari we wa mbere muba mugiye guhura sibyo nkanjye wenda n'urugero nk'imyaka mfite nzi ibyo abagabo bakunda n'ibyo bakunda gukenera sibyo ikintu cya mbere ni uko abagabo bakunda amazi icyo ni cyo cya mbere nk'umugabo wenda muryamanye
ashobora no kudakenera ko muryama nawe kwa mukarisa se mukarisa neza kamushi icyo serivisi yagusabye nyuka y'umukora byanze bikunze mu gihe kuryama namubanza kukaganira nawe akakubwira icyo akunda n'icyo yanga ukakimukora nk'uko akigusabye cyangwa hari n'utinya kuvuga ariko nawe ukamushimisha bitewe n'uko uzi iby'abagabo bakunda ariko ni gute umukobwa cyangwa se umugore akarisa umugabo njyewe nzi ko umugabo ubundi ari wowe ukarisa umugore ubundi icyo kintu igikorwa gute igikorwa gute none se wowe ntubwira usubwa niba uri umugabo cyangwa uri umusore ntabwo mbeshya sibyo umugabo se niba ukarisa umugore ni urugero wenda njyewe ushobora guhura ni urugero njyewe ushobora guhura n'umugabo ugira isoni sibyo atirirwa no kunyegera wenda icyo akeneye ari ukwinangiriza umuhango gusa ariko akagenda atishimye ntanabikubwire ko atishimye ariko wenda n'urugero niba duhuye duhura ndimo guhaha niba nshaka ko azagaruka kumpahisha cyangwa se wenda n'urugero nazamurangira umuntu akaba ari ko murangira umuntu nizeye ko aravuga ati uriya muntu byanze bikunze yankoreye neza noneho njye ashobora kuza agasanga afite undi mukiriya sibyo akavuga ati uriya muntu byanze bikunze muzi ko nawe afite abagabo neza bikamurangira izina akavuga ati ubwo ariko nawe kumwundangiye ndamwakira nishimye kuko nzi ko nawe abyankoreye neza sibyo ntawe wenda ukabisa umugabo akamushimisha ikirwa na karesa afunze ntabwo akunda kumusaza nta karesa umugabo ashobora kuvuga ati urugero rugenje gutya hari igihe mba numva ari byo byiza kuri wowe ukumva birakubangamiye ni nk'izihe byiza kukubaho mba birambangamiye karesa yo gususa umugabo kumusisirwa ni gute gususa umugabo se ntabwo ari ibintu gususa umugabo wenda ni nk'uko wafata igitsina cy'umugabo ukacyonka cyangwa umugabo ukumva igitsina cy'umugore umugabo ashobora kubaho igitsina cy'umugore se ubwo yabikora gute se ngira ngo nawe amushimishe umugabo akubaha igitsina cy'umugore agenda ku mugabo wundi ndumva hari gishobora gushoboka ariko ubwo ntabwo ndi kumva isura y'uburyo ki umugabo ashobora kuba yakubaha igitsina cy'umugore yabikora gute ntabwo isura wenda kuvuga ngo isura ntabwo wayimenya utarabikorerwa cyangwa utarabikoze kandi aka kanya ubu sinavuga ngo ndabikweretse ko ntabwo nabikwereka ni ukuvuga ngo rero kugira ngo wenda ubone isuku usisana ndakeka uko ungana kose uko utarabona amapornografi ngo wenda umenye ngo gusisa ngo ni iki ndakeka wenda wabara nabisomye no mu bitabo gusisa umugabo ni kumva igitsina cy'umugabo nyine hanyuma umugabo ngo iyo ari kumva igitsina cy'umugore akoresha iki akoresha iki akoresha umunwa we mu rurimi rwiwe ni gakondo se hari ibyiza bikora se wumva ni byiza cyangwa se wumva ni bibi yasimbiwe ntabwo mbizi cyane wizeho gake ariko byanze bikunze byaba byiza nyine wizeho gake ya ntabwo ari cyane bizi ariko ariko nyine byaba byiza kubera ko byanze bikunze nyine niba imibonano mpuzabitsina ikorerwa mu gitsina bikaryoha byanze bikunze na karisa yo ku gitsina iraryoha okay reka tubare abagabo baje yenda ni benshi sinzi umubare wabo muri abo bagabo hari uwo ugize kuza kubwira ko yihaye imana ko yihaye imana cyangwa se ari umurokore n'abapasiteri abapasiteri wigize azi iwabo yaje akubwira ikirumva urabizi yenda uretse gato urabizi ko ari umupasiteri cyangwa se nawe araje akubwira ati pasiteri yaraje akubwira ati ndi pasiteri cyangwa wari usanzwe uzi ko ari pasiteri hagati byari bimeze bite ntabwo nari nzi ko ari pasiteri njye niyo mumenya ko ari pasiteri sinari kumwemerera nyine njye yaraje twarahuye nyine ntabwo nari muzi duhurira mu mujyi turatahana dukora ibyo dukora nyuma nyine ubwihanganirije muri ngo twageze igihe cyo kuganira aranyibwira neza mujya mu rugo genda yari yambaye ate yari yambaye nk'abapasiteri yari yambaye nk'abantu basanzwe yaje ameze ate yambaye nk'umupapa nyine yambaye nyine ipantaro n'ishati yatebeje n'ishapeti hari akantuza kaba mu ijosi karanga abapasiteri ntabwo yari yambaye mugeze mu rugo rero
abanje gukora ibyo mukora abanje muraganira wamenye pa kuri pasteur nyuma cyangwa nabimenye nyuma nyuma yuko tubikora twaraganiriye ashimira ambwira ati yewe ndi umugore ndi umupasiteri mu buri torero niri muri Kigali niriwe mvuga izina wenda iryo torero turumva aranibwira neza nyine arambwira ati yewe nakijijwe ndi umusore we yakijijwe akiri umusore gukijwe akiri umusore rero naje kuza gushaka nyine arashaka umugore ashatse nyine barabana ahubwo nyine mu kubana banabana neza ngiye mu bintu byiza nanamushimiye nuko ashimira umugore we n'aho ari hose arambwira ati ngiye nshimira umugore wanjye aranyubaha arankunda ari nanyubaha ariko ikintu kimwe mana ndabona namubaza mbese wabwiwe n'iki ko haba abagore banyara n'abatanyara bigatuma utamwishimira kandi warakijije gukira umusore nanjije nyine ambwira uko naganira n'abandi akumva babivuga uko abagore banyara n'iki icyo gihe nyine nanjye nazanye ibintu byinshi ko nanjye nabaye mu rugo ari kera ndamubwira n'umuntu wakijijwe ntabwo wagomba guca umugore wawe inyuma warashyingiranwa ikindi uri umukozi w'imana uri umuyobozi w'itorero umuca inyuma kubera ko atanyara nyuma nyine arambwira ati ndabizi abagore muvugira bagenzi banyu atariko nyine ntanyara atariko aranyuba icyo kimwe mushimiye aho abandi bagenda babasebya we ntabwo amusebya pe yapfuye n'umugore we wawe yaracyasaza ntacyo bapfuye ndavuga icyo yaziza ku mugore we yenda urumva bari babanye neza ariko hari icyo yaziza ku mugore we ibyo byose ibyo byose agiye kubimbwira bitewe n'ibyo abonye wenda hanyuma birumvikana nawe wabaye umurokore ubimbwiyeho nawe yabaye umurokore wowe n'ubu baracyariho ajya kugenda yarasenze cyangwa ntabwo yasenze anava ntiyasenze yakubwiye ngo icyo agiye kugenda muramaze kuganira wenda tureke agiye kugenda abandi ibyo dukora tumaze kubikora yawe imana itubabarire noneho hari ibiganiro njye nkunda kuzamura ibintu byinshi bitewe n'ibyo twaganiriye nkazamura iby'uburokore nkazamura iby'ubupagani arangije arambwira ngo numva ngo nawe ngo warasenze ngo kuko ufite ijambo mu mutwe ngo kuko ufite ijambo ngo muri wowe ndamubwira ngo njyewe niyo njye kuganira umuntu mvazanye iby'ijambo ry'imana nanjye mufite ijambo kuko ndabizi nubwo narisenye ariko narisenye narabimenye ariko yenda amutarajya kuri ibyo bintu byo kuganira ubundi kugira ngo umenye ko ari pasiteri yavuze iki cyatumye burya hari uburyo umuntu ashobora kuvuga ati yenda icyaka kirangije ukavuga ati uyu muntu byanze bikunze ashobora kuba ashobora icupa akavuga ati ibi ni hari ibintu by'ibikambuca ntibibura abantu b'imana b'abakozi b'imana imana ijye nawe ububarira hari ibikambuca byaje byatanga wese ntibyamaga ngenda nubwo nari nzi ko biriya binari inzoga ngenda nabwo inzoga ariko nari ntarakinywa ntambwira ngo yinywera kambuca ninywera bye yinywera kambuca nyine nari nzi ko ari kambuca nyuma naje kumenya ko ari inzoga rero ibyo bintu yari arimo kunywa nuko pasiteri baramuherekeje arakubwira ati nzagaruka urakoze na nyuma yaho yaragarutse murongera murabikora ntiyigeze se akubwira ati nibura ndashaka ko uzambura umukirisito ntabwo umuntu wahuriye mu byaha ntabwo yaza kukubwiriza gukizwa ni gute se yakubwiriza gukizwa kandi nawe adakijije ntabwo muzajya mu rukundo none se oya ubundi buriya ikintu kimwe kibaho kigoye kuba warigeze kugera mu nzu y'imana byarangiza ukajya mu byaha ugahuriramo n'undi muntu uri mu byaha urukundo ni urugero wenda uri umukozi w'imana niyo utaba uri pasiteri ukaba uri umudiyakoni cyangwa umuririmbyi ukambwira iyo ushaje muri iriya torero ryacu kandi twahuriye mu kintu kidashimishije imana ukaza kumbwira ngo ugiye nkeneye ngo nubuza ugakizwa ese umbwiriza gukizwa gute nawe udakijijwe kandi twahuriye mu cyaha kimwe turimo tugikorana kwanza none ariko wambwiye ko wigeze kugera mu rusengero mu rusengero ugeze ujya mu cyumba cy'amasengesho bajya bavuga ngo mu cyumba cy'amasengesho hari uburyo kimujya mu mwuka abasore n'inkumi bagahoberana ibyo bintu byari bibaho njyewe rero njyewe nagiye mu barokore ndi umugore noneho rero ibyo by'imyuka bibaho sinigeze mpanura cyangwa ngo nerewe ariko narahanurirwaga hanurirwa n'abandi kandi inshuro nyinshi n'ibintu byinshi bandi bambwira bibaho byambayeho urumva
hagataho rero kuvuga ngo bagahoberana amatoraniro yangije ndavuga yenda bijyanye no kwishimana bikaba byageza kuri cya cyaha hano nasengeraga ntabwo nkabonaga icyumba cy'amasengesho ntabantu bajya basambaniramo aho ninyeze nkora icyumba cy'amasengesho kiraramo wenda ibyo ndabyumva ariko abantu benshi basambanira mu byumba by'amasengesho nabona gukora ibyumba byo kuraha ntabwo nigeze nkora ibyumba biraramo ariko nawe iyo mu mutima wawe wumvise wakiye pasiteri aje gukora icyaha urumva yaje kwa mbere yenda ntiwari ubizi bwa kabiri none haragarutse kandi amaze kukwibwira ko ari pasiteri icyo kintu wumva kimeze gute nyine byanze bikunze igihe hari n'abo tujya tuganira nkabibabwira gukizwa umuntu wese ajya akizwa ku mutima we ntazakizwa akurikije ijambo arimo abwirwa na pasiteri cyangwa ngo akizwe ku by'izina pasiteri runaka cyangwa ngo akizwe ku bw'umuririmbyi runaka umuntu azakizwe ku bwe nyuma y'ibyo rwose njye naranasambanye nanahuye nawe habayeho konseri ahantu nigirayo nigira nayo nigira mu nzu ari muri wikende ariko numva hari igiterane kuyitaba ndangije nigira umuntu aduha ubuhamya bw'ukuntu yamye akijijwe kuva ari umwana iwabo bari bakijijwe nyina aza gupfa ese ashaka undi mugore arezwe na nyina wabo utarabyaraga umukobwa noneho aza kuva mu gakiza ari umunyeshuri secondaire noneho we yibera umuhanzi wa hip hop ubwo ni ubuhamya wenda bw'undi muntu nzanye noneho yibera umuhanzi wa hip hop ku ishuri hajya ajyayo uko yahuraga n'abandi bana bagasenga bakigira gukora umuziki urumva noneho imana yaje kumurondora mu bandi bakozi iramurondora amubwira ati wataye inzira imubwiye gutyo irangije iramubwira ati ndashaka gukizwa asubira mu gakiza asubiye mu gakiza we noneho ikintu yakoraga yisambaniraga n'abakozi b'imana n'abapasiteri n'abadiyakoni pasiteri akamusohokana nk'umuhanzi w'itorero igiterane cyabaye nk'irunaka bagasohokana n'umuhanzi w'itorero barangiza konseri bagakodesha bijyana bakiraburana na pasiteri abakozi b'imana nyine ari wowe ujya utekereza ko ubusambanyi bushobora kuzarangira ukavuga ati nubwo tubikora nubwo tubigenza gutya tuzageza igihe ubusambanyi bushire byagenze bite byagenze bite njye ku bwanjye sinzigira abandi ndivugiye mvuga ibintu byose nibyakubwawe igiti cyanjye ubusambanyi buzarangira uzarangira utibutse njyewe njye ntabwo nabikora nk'umwuga sibyo simbukora kinyamwuga wenda ni urugero ariko si n'urugero simbukora kinyamwuga njye niba wenda niba naragiye mu burambye abana batatu njye nabanaga n'umugabo turatandukana nk'uko dutandukana imyaka ibiri irashira nabaye indaya nkaba indaya kubera ibintu runaka kandi nabwo kandi nubwo nayo dusambana pe ariko sinjya guteka ibyo hari kuri telefoni wenda niba ari umumama nkajya kumureba niba ari umumagara akaza akaza akandeba mbo hagati aho rero nabireka bitewe n'akazi mbona cyangwa bitewe n'inkunga nabona nkakora umuntu ukurusha imyaka nka 30 yaje yaguhamagaye atavuga ati ndagukeneye yaza ukabona mu musaza w'imvi icyo kintu ucyakira gute ndabona ni umuntu undusha iyo mwana yego abandi turahura benshi ndetse abona benshi abandi imyaka myinshi ariko sindabona nk'umuntu ufite iyo myaka icyizere kirahari yo kuzabireka usaba se umupasiteri ko yagusengera cyangwa ureba undi wundi ku ruhande wiwe namusaba inkunga yo kunsengera njyewe inkunga yo gusenga ni byo ngomba kuyiha nicyo cya mbere kuko nujya gusaba inkunga uzabanze ushake fondasiyo numara kubona fondasiyo uzabona n'urwibutso ntabwo wajya kubwira umuntu ngo nagusengere nawe ntuzi uko ari noneho cyane cyane nko wanzi wenda wende mureke wenda kuko muswa ateye ariko bitewe n'uko namubonye nese mbona ko n'abandi bishoboka kuba ariko bameze urakoze cyane.
Secret TV. Mabanga y rugo ni myidagaduro.